umwana wanje bakwama umwana wanje biwacu kwa mama ngo baramukunda amaze kubanya amaze giye kingana iki kuva mu kwezi kwa 10 na 11 umwana biwacu kwa mama uyu wara muntanye mu mudugudu n'amafoto ari hari ku murenge ko bamufotoye umwana ya muntanye weze ku murenge ya muntanye mama ndamuhamagara va mu cyara razarambye atereka njyana umwana yo kwandaga murere nkuko nakureze umwana afite kwezi n'igice umwaka n'igice afite umwaka n'igice uyu mudamu uyu mudamu yanyije azana ibintu byanjye yarakurira ndahantu aho twabage robot ni ikibazo cy'amakimbirane kiri hagati y'umugabo n'umugore aho uyu mugore ashinjwa kuba yasahuye ibintu by'umugabo mu nzu akava mu kagari ka Nyamabuye ibintu by'umugabo akabizana mu mudugudu wa Marembo mu kagari ka Nyamugari ho mu murenge wa Gatsata aho bavuga ko ibi bintu yarasahuye umugabo yaraje kubicumbikisha ku ndaya ubwo twahageraga twasanze amakimbirane yari hagati y'uyu mugabo n'umugore ngaho abantu igaguranye ndetse bakanarwana abaturage bagakiza bikananirana polisi yari yamaze kuhagera aba bose usibye ko bari barimo gutongana ariko ibyo kurwana byari byakemutse uyu mugabo twifurije kumenya imiterere y'iki kibazo yirinda kugira icyo dutangariza ariko ku ruhande rw'umugore we avuga ko amakimbirane bafitanye atari ayubu ndetse akaba yanagerageje kubigaragariza ubuyobozi ngo ari ku buyobozi yabo bw'umudugudu akagari ndetse n'umurenge ngo iki kibazo ntihagire icyo bagikoraho ngo akaba ari yafashe umwanzuro wo kumuhunga ngo mu rwego rwo kwirinda ko hazagira uwica undi hagati yabo ngiye kuntu byagenze uherejo umugabo yaratashye yarabyutse mu gitondo aragenda ajya mu kabaraza yasinze ko twatumaze iminsi dufitanye ikibazo narakibwiye n'abayobozi abayobozi mbabwira ko umugabo yavuze ko atancaka n'abayobozi bari baharavuga ko atancaka ngo akugira azanyice nigendere aho kugira ngo azanyice ngo ni nigendere umugabo ndabimubwira mbimubwira tubyumvikana ko ngomba kwigendera abayobozi baravuga ati rero mugomba kugabana ibintu byo mu nzu kuko mwabishakanye abayobozi baraza ati mufite iki matera na mpuri n'ibindi bikoresho by'ike byo mu nzu arangije aravuga ati ngiye nta kintu na kimwe namuhakireka imyenda ye nanjye mbonye agiye ku kazi ibintu ndabifata kuko yaranze ko tubigabana kandi ejo yarankubise iryinyo rirajegajega yashaka kunkura amenyo ejo yaraje arankubita mfatiraho n'icyuma ejo yashaka kunyicira mu nzu njya no mu buyobozi bw'ibanze njya no ku muntu kuri inkera gutabara banyohereza kuri ribu kuko bwari butangiye kwira sinajyayo ariko ikibazo cyanjye cyari kiri mu mudugudu kavuga ko wari umwibye se wowe wari umwibye kimumaranye imyaka 5 mubara yanze ko tugabana n'abayobozi bahara agashaka ngo nyende n'imyenda gusa kandi ibintu twarabishakanye witwa nde nitwa Vumiriya Janine mu rugo ni hehe iwanya uvuka he icyangugu mu karere ka Rusizi n'ese uko gahunda dufite ari guma mu rugo wari werekeje icyangugu warugiye ngiye nari ngiye gucumbika aho kugira zanyice ejo yamfatiye icyuma n'abaturanyi barabizi arajancira n'imyenda yose nta mwenda n'umwe mfite agashanga gumana ibintu n'imyenda yaciye ubusa umuntu gusanga aho uri wenda nsanganye ibintu kandi namubwiye ngo tubigabane arabyanga akaza kancira imyenda akankubita bene akakagene baza n'abaturage babirebaga twarabanye ntago abubanye n'umuntu imyaka 5 narangiza kwamburi ashaka kukubwira ngo ugende n'imyenda gusa kandi mwaranabyaranye imyenda yawe yaciwe araje arayica yose n'indi iri hariya ni yose ni yanjye yaciye tuzamurira abawenda badukurikiye babona imyenda yaciwe uko ingana n'ibindi biri hariya byinshi yari mizima baza n'abaturanyi aka gakote ndabona ari akakwira byose byari bizima byose abiciriye hano dore n'ibindi biri hariya imyenda baciye ifite nk'agaciro k'amafaranga angahe ifite nk'agaciro k'50,000 icyifuzo cy'uyu mugore ngo ni uko bakabaye bagabanya imitungo ngo mu gihe babanye igihe kingana n'imyaka 5 bakaba bafite imitungo ibarirwa hagati y'amafaranga 80,000 by'amafaranga y'u Rwanda nitugabane ibintu nk'uko twabishakanye narabimusigiraga nawe akabigurisha nitugabane ibintu nk'uko abifite yankubise arenda kunyica njye nanjye ntabwo natuma bijyana wenyine kandi twarabishakanye bivuze ngo musanzwe ikibazo cy'amakimbirane mu muryango urimo gifite turagisanganywe kimaze n'igihe kinini n'ubu ngubu yashaka kunkura iryinyo rirajegaje arenda kuvamo afite agaciro nk'aka 80,000 niyo mutungo mufite umutungo wanyu wose ni 80,000 byo mu nzu ibintu byo mu nzu twadufite abaturage babonye ibi ndetse harimo n'abatari bashaka bavuga ko ibi bibahaye isomo rikomeye cyane ngo kubera yuko bishobora no kuzatuma abatarashaka abagabo kuri ubu bahitamo kwigumira iwabo aho kuzajya mu ngo zifite amakimbirane nk'ayo nanjye nubwo mbere mbabonye bitewe n'imiserere y'abagabo bari ahanze aho ngaho ushatse wava nitonze ariko imiserere y'iki gihe ndabona itoroshye nanjye dusohotse mu nzu dusanga imiserere hanze bari kurwana natwe duhita tuza turareba barwanya nk'igihe kingana iki amaze umwanya bari kudiriringa bari mu nzu n'isaha yose
Uyu mugore yari yibye iki? Cyangwa yarasahuye iki mugabo? Njye nabonye matara ngo nampuri ngo yarimo ariko ibindi se nabibonye nabonye matara iri hanze. Umugabo mbona ari gucagagura imyenda yewe yose ngo niyo yamuguriye. Yaciye nkinga n'iki? Yeye nabonye n'ese ko nabonaga ari guca makote ngo niyo yamuguriye n'inkweto. Ibyo ari byo byose umuntu hagati y'umugore n'umugabo umwe yavuga ibyo ashaka n'undi akavuga ibyo ashaka. Ariko noneho niba umuyobozi ari hano hafi ngira ngo twamubaza hanyuma bi tukumva icyo bivugaho kuko bavuga ko yabibabwiye nanjye ndi kubyumva gutyo. Mutwara Sibo yadutangarije ko aba bose baje kurwanira muri uyu mudugudu ngo badasanzwe babazi ariko nanone akagaya imyitwarire yaranze uyu mugabo ngo wafashe umwanzuro wo gufata imyenda y'umugore akayishwanyaguza. Batuye mu wundi mudugudu ariko nanimbashe kuvugana na mudugudu wabo ambwira ahubwo ko kino kibazo yarakizi bari bagerageje kwiyunga ariko kwiyunga byaranze uyu yaragiye gushakisha amaramuko asanga n'umugore aramwimuye amwimuriye kuri bagenzi be barimo hariya. Bagenzi be ni bande ubwo? Ni ndaya ngenzize zibamo hariya, hari ndaya zibana zirimo hariya. Ikosa koze ni uko yihaniye ariko nyine ririya ni ishavu ry'umuntu w'umugabo yananiwe kwikontrola ariko nibura nyine nk'ubuyobozi bugomba kumufasha nyine iki kibazo tukareba nyine ko cyahoshwa nyine ariko birabinakoze nyine ntago ari byo yabashije kwihanira. Umukuru w'uyu mudugudu yaje kuhagera asanga n'ubusanzwe inzego z'umutekano ziri mu gukurikirana iby'iki kibazo afata umwanzuro wo guha uburenganzira uyu mugabo wizwi ku izina rya Bosco ko yakwinjira mu nzu zizi ndaya akareba ko nta bindi by'ibikoresho byaba birimo ubundi amusaba kuzinga matora yarizingiyemo na radio izwi nka ampuri ubundi ngo agahita asubira mu kagari kabo uyu mugore yakumva atanyuzwe akajya gutanga ikiregaho ikibazo cyabereye. Iyo mugabo twatangiye gushwanisha iyo mushwanya se agomba kwikorera ibintu by'umugabo njye narambwiye ngo twumvikane ibintu tubigabane n'abayobozi bahararanga akambwira ngo none mwaje hatari ubuyobozi byabaye ntahari ariho nzira bitemuye bari batwaye imifariso y'abandi bayishubijeyo. Hari ikindi se murasaba icyo abaturage? Turasaba abaturage bo mu marembo ko bagomba kuba ari abo mu marembo bibaruje abandi bazana ntabwo tubakeneye kuko nibo bazana ibibazo nk'aba babizanye ntabwo tubazi ni nayo mpamvu ubonye ibintu tubishubije. Ubuyobozi bw'uyu mudugudu bwasabye abafite amazu akodeshwa kuba maso bakabarura indaya zihagaragara zikaba zashaka ahandi zakwerekezwa ngo mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'umutekano muke ngahanini giterwa n'izi ndaya. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papa.